reka wenda tuse n'abagera ku musozo w'ikiganiro ariko ntabwo twarangiza tutavuze n'ibindi bivugwa muri iyi minsi baharavugwa nk'umuntu witwa Chrysostom Ntirugira Ibambe uherutse kunyerezwa uherutse kuburira irengero nagira ngo nkubaze nkawe yo muri mu mashyaka ya politiki akenshi murakurikira wabivugaho iki Anyesi no gukurikirana gusa nk'umuntu mu mashyaka ya politiki nk'umuntu ukurikiranira hafi ibibazo by'umutekano mu karere kacu muri rusange by'umwihariko ubu biragenda bigaragara yuko igihugu nka Kenya igihugu nk'Ubugande ibikorwa by'ubugizi nabi bikorerwa abanyarwanda bahahungiye cyangwa bahatuye bigenda byiyongera simbona Kenya ifite inyungu zo kugira ngo ibuze abanyarwanda amahoro nta ntumbishakira ngo mbibone ntago mbona n'Ubugande aho butoteza impunzi z'abanyarwanda cyangwa abantu ku giti cyabo ahubwo ibyo bihugu muri rusange ni bihugu bibakira bikagerageza kubaha uko babaho byibanze abashoboye bagakomeza bamwe bakanitunga neza harimo nk'uko Kristo wavugaga ikintu rero kigenda kiza cyane nta kindi nuko abantu bose ubona bagenda bashimutwa n'abantu mu by'ukuri ubona Leta y'u Rwanda arifiteho inyungu inyungu zihe zo no kuzikurikirana umuntu akazireba ariko kubya Kristo binashoboye gukurikirana kubera ko sina Kristo gusari n'abandi bantu banyuranye na nkurikirana ukuntu bagiye banyerezwa Kristo nk'uko mwabikurikiranye bavuga ukuntu yafashwe n'abantu bita abapolisi abaturage bashaka kubaza bati se ni biki bakarasa mu kirere ntabwo umupolisi arasa mu kirere Kristo yatwawe n'amabandi amabandi yarayobowe hafi cyangwa kure na James Kabarebe akoresheje umusirikare witwa Steven Kazora Steven Kazora numwe mu basirikare bazwi bakoze mu nzego ziperereza ndagira ngo nabo basirikare bakoreshwa muri ibyo bintu bitari byo binyuranye bihotera abanyarwanda bibuza abanyarwanda amahoro barebere kuri zingero za General Karenzi ngira ngo igihe kirageze kugira ngo abatumwa mu bikorwa nk'ibyo ngibyo bitandukanye nabyo ariko Kazora Steven Kazora ndamuzi ni n'umuntu tuziranye yewe sinanavuga ko tutari tunamenyeranye ariko naratangaye kubona maraporo yo mbona ariwe ubu ngubu usigiyeho cordon ibikorwa byo gutwara abanyarwanda muri ako karere birababaje cyane mbifite ibimenyetso bihagije cyane kandi nkeka ko ibibazo nk'ibyo bitagomba kuzaherera aho ngaho none se ubu yaba ari hehe Chrysostom Chrysostom ari mu Rwanda baramutwaye bari mu Rwanda ari mu Rwanda bifite igihamya nk'uko ufite igihamya cy'umuntu wa cordon operation kumutwara none se u Rwanda leta y'u Rwanda ifite Chrysostom afite igihe nyungu inyungu sinyizi ariko gusiyo ndeba ibikorwa Kabarebe arakora ibikorwa binyuranye hari abantu mwigeze kumva bitwa Emile Gafirita bavanywe muri Kenya bagatwarwa ibyo n'ahandi babikoranye bakazora babikordonaga bakoresheje amafaranga bakoresheje za inzego zinyuranye n'amafia wenda n'inzego zigahabwa ruswa mwakurikiranye abantu bagiye bavibugande batwarwa bariyete na mutabazi bande ibyo byose ni Kabarebe mubikora ikintu kibabaje Kagame yamaze gutopinga ageze hejuru mu bikorwa bibi akavuga ati kugira ngo formule izagorane reka njandikemo abantu bose ko tumenyera ba general ba Kabarebe babo ngabo babitangiriye za Kongo na hehe hose ko tumenyera yabo ngabo ba bari abasirikare bakuru banyuranye bose banziza abo ngabo badani munyuza ubu rero bavumbuye turufu byo kujandika kuva n'abasirikare ku nzego zo hagati kugira ngo formule izagorane ariko rero ndagira ngo nabagenzi banje bari muri kirya gisirikare babonereho kumva igihe kirageze kugira ngo guhabwa amabwiriza adahuje n'amategeko atemewe n'amategeko abantu bitandukanye nayo mu mategeko ya Rwanda birimo mategeko mpuzamahanga ari birimo ibyo bintu abantu bakaje babishingiraho nkuri mu Rwanda biragoye wenda ako ntago biri impossible nk'umuntu se wagize imana akubwira bati jya gukordona igikorwa cyo guhotera umuntu hanze niba uvuga uti amategeko ndayubaha iki gikorwa ntabwo ari cyo wakwigumiye hanze ukanakomeza bari abantu bakomeza kwijandika muri ibibazo by'amaraso Kagame ashaka kugira ngo formule igorane njye nkeka kugira kigeze kugira ngo batangire basobanukirwe bitandukanye n'ikibi kuko hari ababishoboye nta hantu na hamwe ndageza ndabona kugeza ubu ngubu umuntu yagiye yunguka mu bikorwa by'amaraso nk'ibyo ngibyo biragayitse cyane birababaje umuntu nka Kristo nakurikiye profile simuzi ku giti cyanjye
nakurikiye profile ye ni umuntu wari warahunze leta ntambara na ntakatira rangiraga agenda yubaka ubuzima bwe akora muri TPL niba ntibeshya akora ibintu binyuranye niyo mubonye ku mafoto mbona ari umuntu wari umeze nk'uwifashije ariko birababaje kubona umuntu nkuriya simuzi mu bikorwa twita by'amashyaka ntabyo muzimo ariko bakagame azimpamba mutwaye waba ukeka iki se ndacyakurikirana sindabimenya ariko bizagira bimenyekane ariko kidashidikanywaho ni Kabarebe wa cordonnier operation akoresheje umusirikare twa Steven Kazora bamaze kumufatira se aho inairobi ni nduva barabikurikiye bamunyujije izihe nzira bo uko babivuga bavuga yuko ngo bamutwaye bari bafite biroroshye muri kare karera nyese yifite amafaranga nuko Kazora avuga ko ngo afite amakonte nyuma amaze yo kumufata yavuze ati mushyira amafaranga angana atya babazi ko bakora ibintu kandi abo babikorana bamwe nibo babitubwira ntandi tubikura ngose nakubwira nte ngo Steven ni wabigiyemo nabwo yandise ngo ni Kabare wabigiyemo nkaguha nizo detail bavuga ko yaciye ku mupaka uriya wa Ubugande na Kenya mu modoka ni mu modoka bamutwaye ariko biroroshye utanga amafaranga aba ari umuntu umwe tugite wenda mu nzego z'umutekano barebe ikintu cyangwa banabeshye agacaho rwose kandi ntabwo karakare ntabwo bigo bifite amafaranga bageze mu Bugande ntabwo nakubwira nti byatangiye isaha iyi birangira bitya detail zabyo ariko l'essentiel nuko byagenze ubusi mu Rwanda ari hari Kigali yarafunze ari ari muri ayo mabagiro ya ntuza ya ZDMI mwumva bazamukura ngo bamukuramo ubwo le sore ataramerisi akagame yaba se wenda agiye kuba umwe muri mu byo numbona byandikwa mu kuri za murandasi ko ngo bashakisha umuntu wari muri mu basirikare ba kugiye cyabyarimana wazajya kwemera ko ibyo Karenzi aregwa ari we wabikoze bakamuvana muri Kenya abafashe barwarakabije bemeye ibintu byose by'imyanda bihari ntabwo ari ibyo ngibyo ntabwo ari ibyo Bwana Micombero se ubibera mu Rwanda ubifasha ute urababira kubabaje ufite umujinya ndababaye birababaje kubona igihugu cyawe warwaniye wavunikiye wifuza yuko ibyo wanengaga mbere bitabaho wifuza ko Rwanda ni igihugu mu byukuri ni igihugu kizanye se ni igihugu ntambeho nyinshi kigira nta bushye bwinshi kigira ni igihugu cyera ni igihugu mu bukene gifite abanyarwanda bihangana bakabaho ntabwo rero mu ntabwo bakeneye abantu babuza amahoro nka Kagame ni ya systeme ye birababaje cyane ikintu cyabaje cyane kurushaho rero nuko ubu ngubu wita ko agezweho mu Rwanda n'umuntu ubarijanditse mu bintu bitari byiza ubunyarwanda bwarabuze sinzi ho bwagiye kera wabonaga umuntu ukambwita ko ibintu ntabwo ari byo ugasanga bimuteye isoni ariko ubu ngubu umuntu arigamba ko ari umwicanyi ruharwa akishimira ati nishi igipingamizi kandi ubutabera buhari abantu barafabrika amadosiye ibi bintu byose tunenga Kagame ntaho Kagame abikora ku giti cye arakoresha abanyarwanda ukibaza uti rero saba abanyarwanda ubunyarwanda bwabo bwagiye hehe kandi ubunyarwanda aribwo bwasigaye ubututsi n'ubuhutu n'ubutwa nibwo bwagiye ubunyarwanda bwa Kagame bwa Kagame mu kurangiza ya nyandiko navugaga yanyu itangazo haraho musaba yuko abantu basasa inzobe ninde wafasha abanyarwanda gusasa inzobe kugira ngo bahure baganire njye nkeka ko ari processus ndende kuko ikizitira abanyarwanda kuganira n'abafite instrument z'ubutegetsi ubundi ubutegetsi kugira ngo ibiganiro bibeho n'ubutegetsi butegura iby'ibanze kugira ngo ibiganiro bibeho ubusenye si tuganira nga muri diaspora hanze imyanzuro twavana mu byo twaganire yaba ari iyihe njye nkeka ko ikibazo naho kiri ariko nibura nkeka ko ari processus ndende nibura batwe turi muri diaspora tujya aho duhurira tukaganira tukagira aho duhurira tukabwizanya kuri gutya ukambaza nkagusubiza ukahura n'umuntu utekereza ku byo butandukanye n'ubwawe kuba mudahuza ntiyifuze kwapfa ukavuga ko reka tuzahura ubutaha numva ko ashobora kuba afite icyandusha urumva icyo kitwa deba urumva ntabwo rero mu Rwanda nta debi baho iyo umuntu akudefie ufite imbaraga solution kumwica kuko niwo mucu hari icyo ni ikintu kibabaje cyane rero nyaka ko rero reka tubigerageze kutukiri muri mu bihugu bituma dushobora kuba twaganira tugende twanduzanya buhoro buhoro dukomeze ikorwa bya politiki byo kuexpose ubwiri ya leta iri ya leta yonyine idufasha kwihutisha ibyisenya Kagame ni umuntu mu byukuri ibintu bikomeye bitya wenyine yazisenya
nagira ngo ugire ijambo rya nyuma babwira abatwumva dore ko n'ibiganiro byawe kenshi byumvaga na benshi nagira ngo ugire ijambo wabagenera ijambo navuga nta niri hesenyesi nko twakomeje kubiganira no kwifuriza icya mbere cyo abanyarwanda bari mu gihugu imbere turaparataje akababaro bafite abanyarwanda bafite akababaro ku mutima kandi gakomeye cyane nibihangane abanyarwanda bagira ubutwari kugira ngo buri muntu mu bushobozi bucya afite ashyigikire cyangwa akore igikorwa cyatuma kukababaro ke kazagera ukagashira twafashe ya mbere nk'abanyapolitike societe civile zirakora akazi kazo aho bishoboka ubwo ni hanze ko imbere nta kigenda turakora ibyo dushoboye ariko nta kabi gahora gahanze icyo ni kimwe kindi cya kabiri navuga ndabwira abasirikare bagenzi banjye amategeko barayazi amateka arabereka byinshi ejo bundi general yarafashwe nta kidashoboka utari ijandika muri biriya bintu by'ubwicanyi n'ubugome niyitandukanye nabyo umusirikare nawe umusirikare wa leta nawe umusirikare w'umuntu biragoye ariko buri muntu aho ari afite akantu gato yakora kugira ngo akarengane inzego z'ubutabera z'umutekano zikora mu Rwanda kagabanuke turabizeza yuko urugamba turiho rushobora gutinda cyangwa rushobora kwihuta ariko icyo twabizeza nuko tuzirikana kabaro bafite tukaba tubafasha kugira ngo nabo buri muntu ku giti cye arebe icyo ashoboye simvuga ngo kana kashoboye iki arebe icyo ashoboye agikore kugira ngo ibi bintu bibugarije bibe byarangira se nta yego ni rya nyuma ariko se micombero bana micombero umunyarwanda uri mu Rwanda nkurikije ibyo wagiye uvuga ubushobozi bafite ni ubuhe muri uru rugamba nyine muvuga murimo nanjye nakubwiye nti bike byashoboye bishobora kuba atari byinshi umuntu ku giti cye urumva hari abantu bajandikwa mu bintu bafite na posibilite yo kuba hari ubwishingizi kugira ngo bitandukanye nabyo none se nyese kuki twahunze kiriya gihugu njye navuye muri Sudani wenda twasozaga navuye muri Sudani ngifite igihe cyanjye cyo gukora nari mfite na opportunity yo kuba nasubira mu Rwanda nkabona indi mirimo nkakora ibindi byinshi ariko nasanze ngiye kwijandika mu myanda myinshi kurushaho ndabwira nti oya ntacyo nabihinduraho reka niba nitandukanye nabyo kiriya gihugu hari ibintu byoroshye cyane abantu ibintu bimwe na bimwe niyo batanabyanga ku mugaragaro gushakisha ubwenge bunyuranye kugira ngo bitandukanye n'ibikorwa bimwe na bimwe navuze akantu gato umuntu ashoboye akari ko kose buri muntu muri kayi mureba afite akantu gato yakora arega n'ibikorwa bya opposition tuvuga twe tugerageza turi hanze hari ukuntu byashyigikirwa abantu bava mu Rwanda bakatubwira bati turi kumwe ubushoboye aka dore ka Fred Mission abonye dore tugasaranganye ngo bigende bitese abakozi iki ntago bakampe ngo nguri umugati k'umugati ndawufite aha ntabakampe ngo ngure karubira ko karubira ndayifite ndayishyurira akavuga ati aka kantu ko muhaye ni sinye ntoya mu rugamba rurerure ruzatubohoza bwana micombero ntabwo ufite ndabona uyu munsi usa nu yuvuga ibyo bintu by'abantu bari giswa wowe ntabwo ufite cyane cyane ko mu bikunda kuvuga havugwamo abantu bari muri RNC bavuze Himbara bavuze bari abantu bagiye muri Amerika bushize kujya kuvuga ibiri mu Rwanda wowe ku giti cyawe ntabwo ufite ubwo base bufasha ikinyese ko bugufasha gupfa vuba ahubwo ntabwo nshaka gupfa vuba nta nubwo bamfite rero ubwo bahitamo ubwo baninzira bahitamo ariko njye Kagame arabizi ari Kagame nizo nzego nizo mashini ze zica zirwa ziduhiga mu bubirigi tuzareba umwe azagwa mu mutego Kagame yabikoze muri Afrika y'Epfo wenda naha zabigerageza n'ahandi azabikora ibyo yavuze nkubwire nti Kagame wenyine araguma yitega imitego ibi bikorwa bikoze muri kuri umugabane w'i Burayi ntago biri impossible ariko ntago byoroshye kandi de revolution zigira ibitambo nge ntago mfite ubwoba bwo kugira ngo mbe natakaza ubuzima bwanjye ku bikorwa byazagira icyo bimarira abanyarwanda ndagushimira urakoze nyese